Abanyeshuri bo mu cyiciro cya gatanu tugiye kurebera hamwe n'ubundi somo ry'Ikinyarwanda. Turareba inkuru shusho. Inshoza y'inkuru shusho. Inkuru shusho ni ingeri y'ubuvanganzo bushushanyije yo mu rwego rw'inyandiko mbarankuru itambutsa ubutumwa hakoreshejwe ibangikanywa ry'imvugo n'amashusho. Iyo ubwo nibwo busobanuro bw'inkuru shusho. Tuba dufitemo umugendo w'imvugo ndetse n'amashusho. Inkuru shusho ifasha umusomyi kumva no gusobanukirwa vuba ubutumwa ahabwa mu nkuru kuko ibiri mu mashusho no mu magambo. Ni ukuvuga ngo ubisoma ariko unabireba. Icyo gihe bigufasha kuba wabifata vuba kubera ko ibyo usoma uba unabibona aho ngaho mu mashusho. Ibiranga inkuru shusho. Inkuru shusho ibigizwe n'amashusho n'amagambo biri mu mpapuro zikurikirana. Buri rupapuro ruba rugizwe n'utuzu dutandukanye turimo amashusho n'amagambo. Icya kabiri, amagambo yo mu nkuru shusho ashyirwa nayo mu tuzu dushobora guhabwa amashusho atandukanye. Ishusho ishobora kuba ari uruziga, ishobora kuba ari urukiramende, ishobora kuba ari impande eshatu. Ni ukuvuga ngo ishusho yose washaka niyo wakoresha. Kandi utwo tuzu tugenda tugira utugobe, noneho akagobe kakagenda kagana kuri nyakuvuga cyangwa uri kuvuga ya nkuru. Inkuru shusho kandi nanone icya gatatu irangwa ni ikoresha cyane iyiganamajwi. Inyiganamajwi hano zigaragaza urusaku rutandukanye rutewe n'abantu cyangwa n'ibintu. Muzagenda mubibona mu nkuru shusho. Hari icya kane nanone kiranga inkuru shusho. Guhuza amagambo n'ishusho ya nyiri ukuvuga birakenewe cyane kugira ngo ishusho igaragaze imyitwarire n'imiterere ya nyiri ukuvuga. Ubwo rero aha ngaha biba bisaba ko witondera imyandikire, kuko mu nkuru shusho amakosa aragaragara cyane mu twandiko duto tuyigize. Ahita agaragara kuko tuba ari utwandiko duto umuntu ahita abibona. Inkuru shusho igira amagambo make kuko ibindi bigaragarira mu mashusho y'abakinnyi cyangwa y'uri gukina. Niyo mpamvu rero hano ku nkuru shusho ni nziza cyane, itanga ubutumwa neza kubera ko ibyo uba usoma uba unabibona mu mashusho y'abo bakina nkuru. Hano rero hari umukoro nabateguriye abanyeshuri ndetse n'abandi mwese mukurikiye iyi channel. Buri munyeshuri asabwe guhimba kandi akandika inkuru shusho ku nsanganyamatsiko y'ikoranabuhanga. Ikoranabuhanga uraza kuryinjiramo ukore inkuru shusho ukurikije uko twayizi. Reka rero dusubire ubutaha tuzakosora uwo mukoro, ariko ibitekerezo, ibibazo birakenewe ni ukwandika maze nkabasubiza tukagomba gusigasira ururimi rwacu. Murakoze cyane.